Abanyeshuri bahawe ikiganiro cyo gutanga ubumenyi ku bantu bafite ubumuga mu banyeshuri kugira ngo bave mu myumvire ya kera yo kubaheza hakorwa ubukangurambaga ndetse kandi banaganirijwe kuri Caritas n'ubumwe n'ubwiyunge. Karori Komeza Usenge ni umuyobozi wungirije uhagarariye abafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda. Uyu munsi icyari kigenderewe cyane cyane kwa rw'ubu kugira ibyo twigisha abantu bafite abanyeshuri mu kino kigo ku bintu bijyanye n'imyumvire abantu benshi bafite ku bantu bafite ubumuga muri rusange, tubasobanurira ubumuga ni iki, ese imbogamizi umuntu ufite ubumuga ashobora guhura nazo ni izihe, ese ibyiciro by'abafite ubumuga ni ibihe, bikeneye iki, bibakeneye iki nk'urubyiruko. Icy'ingenzi kwari ukugira ngo abanyeshuri bagire kuri ubwo bumenyi mu myitwarire ya buri munsi, bahura n'abantu bafite ubumuga butandukanye ariko bagire n'amakuru y'icyo abantu bafite ubumuga bakeneyeho, kuko ni mu buryo bw'imyumvire abanyeshuri bari mu bantu bahura n'abana bafite ubumuga baje mu bigo by'amashuri kuhiga, uburyo bamwakira bakibona umuntu ufite ubumuga, uburyo bashobora kumwitaho no kugira amufashe ashobore kwiga. Kwari ukugira navuga ikindi kugira ngo bamenye inzitizi abantu bafite ubumuga bahura nazo ejo n'ejo bundi. Umwana ufite ubumuga uwo ari we umunyeshuri nahura nawe mu kiruhuko amenye uko amufata, umenye uko amwitwaraho, yaba mu mabisi hari igihe akenshi uba usanga umuntu ufite ubumuga yinjiyemo abantu badashobora gutekereza ko akeneye kwicara, kandi Leta ubwayo yaratekereje ziriya ntebe z'abafite ubumuga. Wari ukugira ngo aho bari hose badutangire ubutumwa, yaba ku babyeyi iyo ngiyo bashobora kuba baheza abana bafite ubumuga bafite mu ngo zabo, nibura bavuge ngo umuntu ufite ubumuga nawe afite uburenganzira kimwe n'abandi, nawe ashobora kwiga kimwe n'abandi kandi akeneye urukundo kimwe n'abandi. Bwari ubwo butumwa bugamije icyo kintu cyo kuvuga ngo amazina abantu bafite ubumuga bitwa uyu munsi babita, kuko n'abo banyeshuri bari mu bantu bita amazina atandukanye abantu bafite ubumuga butandukanye, by'umwihariko tukibanda ku cyiciro cy'abafite ubumuga bw'uruhu, kugira ngo nibura nuhura n'umwana ufite ubumuga bw'uruhu umenye uburyo umufasha, umenye ikibazo afite, umenye niba muri kwigana mu ishuri umenye icyo ugomba kumufasha, y'amazina mupfubya, y'amazina mwambura umuntu. Wari kugira ngo tubahe ubutumwa bubwira ngo uyu munsi abantu bafite ubumuga bakeneye imbaraga z'abandi bantu, bakeneye imbaraga zabo kugira ngo bashobore kuvaho mu buzima bumwe bajye mu bundi. Iyo tuvuze uburezi budaheza, naho umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose, kuko akenshi hari igihe abantu batekereza ko ubumuga ari ubumuga bw'ingingo gusa, ariko najya mbabwira ngo hari ibyiciro by'ubumuga bitandukanye, kandi buri cyiciro cyose yaba kutabona, ubw'uruhu, kutumva, abo bose bagiye bakenera ibintu bigiye bitandukanye bitewe n'ubumuga bwabo, nabo kandi bakeneye kwaccessinga uburezi. Iyo bavugaga ku burezi budaheza rero, icyo baba bashatse kuvuga ngo ni ukugira ngo umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwose ashobore kwiga mu buryo bumworoheye, yigane n'abandi, kandi nawe ashobore kwiga ya mashuri asabwa, icyiciro primaire, secondaire, ndetse by'abakarusha akajya no muri kaminuza nta nzitizi ahuye nazo. Abantu benshi rero ntabwo batekerezaga buri cyiciro cy'ubumuga inzitizi zihura nazo. Uburezi budaheza icyo bwari buje gufasha ni uko bwarebaga ku byiciro byose by'ubumuga, hakorwa iki kugira ngo umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashobore kwiga, yigane n'abandi, kandi ashobore gutera imbere. Ese ibyo akeneye kugira ngo bimufashe kwiga ndetse anatsinde neza ni ibihe? Nicyo uburezi bwiza, uburezi budaheza bwari bugamije kugira ngo abantu bafite ubumuga bahejwe igihe kinini mu byerekeranye n'uburezi nashobore kwiga bagere za digiri zo hejuru. Uyu munsi icyo tukesha ni uko ariko inzitizi ziracyahari, icyo twishimira cyagezweho ni uko hari abantu benshi mu bare nyamwinshi bashoboye kuva mu ngo wahezwaga n'umuryango, ariko uyu munsi hakaba nibura baratangiye kujya ku ishuri. Ariko inzitizi zihari ni uko hari ibigo busanga bigifite ibikorwa remezo biheza, nk'urugero ahantu ntihari rampe ku buryo umwana ufite ubumuga bwo kugendera mu kagare hahandi ashobora kutitembereza mu bigo byose. Ugasanga mu kigo hari esikariye zinjira mu mashuri, ugasanga umuntu ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije ntago ashobora kugera ku kibaho kuko ibibaho babishyize hejuru cyane.
haracyarimo inzitizi z'uko abantu batarasobanukirwa uburezi budaheza, aho batekereza ko kuba wenda haciye inzira, hari inzira y'abantu bafite ubumuga bw'ingingo, ubwo ngubwo iki kigo kidaheza. Ariko no kuvuga ni uburyo kugira ngo ese iki kigo nihaze umuntu ufite ubumuga bw'uruhu azashobora kwigana n'abandi nta nzitizi, babandi bamubwira amagambo amutoteza amutesha agaciro, ibyo bintu nibura byaraga byakuweho. Ese umuntu ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije naza kwiga, azashobora kwiga ikibaho gihari meziye ziriho, azashobora kugera ahandi kuri cya kibaho yigiraho? Ese umuntu ufite ubumuga bwo kutumva naza mu kigo azabona imyigire, azashobora kumva hari umusemuzi w'amarenga kugira ngo ashobore kwigana n'abandi? Nicyo cyari gikenewe by'umwihariko wena nk'umeze nk'ufite ubumuga bwo kuruhu wena mpagarariye. Icyo akeneye mu burezi gikomeye ni uko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu adashobora kureba, ntabona ku kibaho, ntabona ibintu biri kure. Umwarimu rimwe na rimwe wandika akandika utuntu dutoya, kubera ko wa mwana adasobanukiwe n'uburenganzira bwe, kadasobanukiwe n'inzitizi ahura nazo, rimwe na rimwe azatsindwa ibizamini byo mu ishuri. Acungire kuri bya bizamini byanditse ku mpapuro, ugasanga nabyo ibyo bizamini nibisohoka bazasohora muri karagiteri ntoya, amasaha yose amaze agire arangire atagize ikintu akora, bitume kwa kundi kutamenya ibyo akenera. Umwarimu ntiyegera umwana ufite ubumuga amusobanure ngo ukeneye iki kugira ngo kigufashe kugera ku ntsinzi. Ibyo rero uko batabaza umwana icyo akeneye, rimwe na rimwe bishobora gutuma umwana bwa burezi budaheza atabwishimira, kuko abona icyiciro cye kitatekerejweho. Mbere byose ndashimira Kiliziya Gatulika ko yatanze uyu musanzu wo kugira ngo abantu bafite ubumuga batahane mesaje ivuga ku bantu bafite ubumuga ishobora gusigasira abafite ubumuga. Icyo nifuza cya mbere ni uko abantu bayoboye ibigo by'amashuri by'umwihariko nka Minisiteri y'Uburezi ishobora gushyiraho iyi gahunda kugira ngo ubukangurambaga bukorwe mu bigo byose by'amashuri mu Rwanda, kuko ba bana bafite ubumuga niho biga. Abadirekiteri bagire mesaje bagira ku banyeshuri mbere yo gutaha ndetse n'igihe baje mu kigo, mu gihe kugira ngo wa mwana ufite ubumuga naza mu kigo bagirwe imyumvire bagira kuyo kumwitwaraho, ese uyu mwana yasigasirwa ute? Kuko abantu benshi batakaza amashuri bashingiye ku magambo biswe na bagenzi babo b'abanyeshuri, uburyo babatuka, uburyo bashungera, uburyo babaserereza mu bandi. Rimwe na rimwe hari abanyeshuri bumva bafite ubumuga baza bagahita batakaza amashuri. Icyo twifuza ni uko ubu butumwa bwo kubabwira ku bafite ubumuga ko ari abantu nk'abandi bwatangwa mu mashuri yose, kugira bitazagira umunyeshuri bibuza amahirwe yo kwiga kubera yahohotewe, yatotejwe n'abanyeshuri. Buri kigo cyose kikagira umwihariko, buri karere kose kikagira umwihariko. Izi mesaje zigataha mu banyeshuri, zigacengera mu banyeshuri kugira ngo bitazagira umuntu bisubiza inyuma. Ikindi ni uko umunyeshuri wagize aya makuru ku bafite ubumuga ashobora ayasangiza n'ababyeyi babo mu ngo iyo batuye, bakatubera ambasaderi beza. Niko abantu bafite ubumuga bazazamuka bafite igikundiro mu banyeshuri, bafite igikundiro muri sosiyete, ndetse bakagira igikundiro mu bana, biturutse yuko abanyeshuri bose nibura bagize amakuru yuko bashobora gufasha umuntu ufite ubumuga muri rusange. Padre Donatien Twizeyumuremyi, umuyobozi wa Caritas muri Arikidiyosezi ya Kigali, akaba n'umuyobozi wa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Urakoze. Nitwa Padiri Donatien Twizeyumuremyi, aba nshinzwe serivisi ya Arikidiyosezi ya Kigali yita ku iterambere ryuzuye rya muntu, ikubira hamwe ubutumwa bwa Caritas ndetse na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Twaje hano rero kuganira n'urubyiruko rurererwa muri iri shuri kugira ngo tubatekerereze mu ncamake ubutumwa bw'iyo serivisi yacu, by'umwihariko serivisi yo kwita ku batishoboye, abakene n'abandi bafite ibibazo, nk'uko mugenzi wanjye abivuze uhagarariye abafite ubumuga. Hanyuma tukavuga kuri Caritas, ariko tukanavuga no ku birebana n'ubutabera n'amahoro, kubaka amahoro mu rubyiruko. Ubutumwa twabahaye rero kubasobanurira by'umwihariko uburyo Caritas, ubutumwa bukorwa na Caritas ari ubwa buri wese, ntabwo ari ubwa bakuru gusa, ahubwo n'urubyiruko n'abana bari mu mashuri, nabwo ubutumwa burabareba cyane cyane ku ngubu bagiye kujya mu biruhuko, kandi iki gihe cy'ibiruhuko niho natwe tugira
icyo twita ukwezi k'urukundo n'impuhwe mu kwa munani. Twifuza ko baba muri bamwe bagira uruhare muri uko kwezi. Ikindi ni uko muri iyi minsi ikidiyosezi ya Kigali turimo turashyira imbaraga mu rubyiruko mu byiciro byose bya pastorali. Ibijyanye n'ikenerabushyo rero mu gufasha batishoboye, tukumva n'urubyiruko bazamo, tukabasobanurira rero uburyo mu mashuri barererwamo hakorerwamo ibikorwa bya karitasi ndetse n'ibikorwa bijyanye no kubaka ubutabera n'amahoro. Ibyo nibyo twaganiriye kandi biragaragaza ko bo bari bafite n'inyota yo kubyumva uhereye no ku bibazo babazaga. Muri iyi gahunda twifuza ko n'ababyeyi badufasha, abana bagiye kujya mu biruhuko. Mu by'ababyeyi bagomba kubatoza cyane cyane mu bukirisitu harimo no kugira umutima wo gufasha abatishoboye, harimo no kugira uruhare mu kubaka sosiyete ifite amahoro, sosiyete irangwamo ubutabera, sosiyete irangwamo urukundo. Ababyeyi rero turabasaba muri kino kiruhuko ko badufasha muri uwo mwitozo cyane cyane muri uku kwezi k'urukundo n'impuhwe kwa munani. Igihe umwana amubwiye ati nanjye mfasha, njye gufasha bagenzi banjye bafite ibibazo, abyumve vuba, yumve ko ari umwe mu mwitozo agomba kumuha. Byongeye kandi ku bijyanye n'amahoro no kubaka umuryango urangwa n'ubwumvikane, twifuza ko mu gihe cy'ibiruhuko imiryango yacu aho aba bana bagiye gutaha haba hamwe aho bavoma imico myiza, umuco mwiza, indangagaciro z'amahoro, indangagaciro z'ubwumvikane, indangagaciro zituma Abanyarwanda turushaho gukomeza umurongo twatangiye ubwiyunge no kudaheranwa n'amateka. Tukabashyikiriza amateka nyayo, tukabaganiriza mu kuri cyane cyane ku mateka yacu y'Abanyarwanda, tugamije kugira ngo sosiyete ejo hazaza izarusheho kuba nziza. Muri make ni ibyo biganiro twatanze, kandi byagaragaye ko abo twabwiraga ari urubyiruko babyumvise, hakaba hasigaye noneho kuzakomeza kugendana nabo kugira ngo turebe uko bijya mu bikorwa, haba ari aho bagiye mu biruhuko cyangwa se n'igihe bazabagarutse ku ishuri. Dutangiye kugira inzego z'izo serivisi muri iki kigo cy'ishuri. Ibigo by'amashuri turashimira mbere na mbere abo twakomeje kujya dukorana, hari abaduha gahunda nk'uko iri shuri ryaduhaye gahunda tukaza, ariko hari naho tusaba ko batwemerera tukabasura kugira ngo dutambutse ubutumwa. Turashimira rero abo tumaze iminsi dukorana, kandi muri ayo mashuri ugasanga harimo komite za karitasi, hakabamo za club z'umwe n'ubwiyunge, club zo kubaka amahoro. Aho ngaho turabashimira cyane ko badufashije. Aho tutaragera rero twumva twasaba ko nabo badufungurira amarembo. Nabo bashaka kubikora ku buryo butandukanye, bashaka kudutumiza cyangwa se n'igihe natwe twifuje kujyayo tukabandikira tubasaba ko twifuza kujyayo, bakatworohereza ntibagore, kuko usanga kenshi bavuga bati umwanya ni mutoya, ariko uburezi buriya ni ikintu kigari. Umwana umurera ku bwenge muri ya masomo tumuha, ariko umwana ugomba no kumurera mu muco no mu bukirisitu. Iyi gahunda tuba turimo rero ni ikibigamije. Igihe dukoranye namwe tubafasha gutanga uburezi bwuzuye, namwe turifuza yuko muzaduha uyu mwanya. Kandi aha uru rubyiruko tuba tuganira aho babyumvise, turabasaba ko muzajya mudufasha kugira ngo ubwo butumwa tuba twatanze bukomeze gutanga umusaruro mu bigo tuba twasuye.